Komeza. Turasaba ko leta yadufasha ikamonetiza izi mbuga nkoranyambaga, zikatugera Kumonetiza. Kumonetiza nubwo ni uburyo bwo gukorera amafaranga. Ibyo Bruce amaze kuvuga ni iki ngo tugikemure? Bruce, ni ikihe kibazo gihari? Kuki social media hano mu Rwanda zidahinduka amafaranga? Njye ubahagaze imbere, amazina nitwa Uwambajimana Yvette, nkaba ndi mwene Ndambaje Augustin, Ndambaje Augustin wo kwa Bitero Karaveri, Bitero Karaveri wo kwa Muroti, Muroti wo kwa Nyungu. Iyo ukomeje ugera kwa Gihanga wahanze u Rwanda, ndi umwari uzi umwanda, murana itoto ku minwa mu maso, ndi icyaha n'icyasha, nta ubugome n'urugomo. Kuri uyu munsi nateguye umuvugo ugira uti: "Urubyiruko, imbaraga za Kiliziya." Sinzi nsanga abashaka ngo basanganize ibisi, ngo dusangire dususuruke nk'uko ba sogokuru basangiraga bagasiganuza, bagasabana batita n'ibisambo. Mvuga iki ndetse iki mbere hengeze ko mvuze ibyiza bya Kiliziya, nahera mu museso igitugu kigahenda kinini. Nawe se kwitugenera ibidukwiye, iyo mikino itukumwe tugakina tutishishana, Roho Mutagatifu akaba nyambere. Ndavuga ukuri, urubyiruko ni twebwe imbaraga za Kiliziya. Si ibyo gusa, turi imbaraga z'igihugu cyacu, cyo cyatujyanye kikadukikira. Ubuvandimwe n'urukundo niyo Aka phone ntabwo ifotora, papa. Nanjye phone yanjye ntabwo iri gufotora. Iyo phone ni iyande ufite? Dufite umurinzi uhora dusabira kwa Nyagasani. Nta wundi mvuga, ndavuga Mutagatifu Yohani Bosco. Mu nkundire tunashimira uyu munsi Nyagasani watugeneye uyu munsi. Ababyeyi muwumere umunsi. Mutagatifu ati: "Kina, kina, simbuka, ukore byose, wirinde icyaha." Reka mwate we Kiliziya, ishema ryacu, gicumbi cy'ubuvandimwe n'amahoro, we muryango utuma umwe udutabaraho rukomeye umuryango ukagoboka. Kiliziya yacu si irasagamba ubukombe mu bakumva bose, wakwisubuka habera ubwugamo bw'umugari. Mureke mbaganirire bitinde, mbabwire ikindi ku mutima. Ibineza neza biradusaba iyo twahuriye hamwe nk'uku nguku, twumva tuguwe neza mu mitima. Kameramani, ikora akazi kabo. Ibihangano, ubuhanga n'ubuhangange, umutima w'umuntu ufasha bikamuranga, akabikora atishisha. None Kubanza ko dukina ikinamico se waratubwiye? Nari gufotora ifoto mu gihe ndi kukuvugisha. Ese ubundi kuki batayishyira? N'abapfakazi, abatagira kirengera bose, akababera umubyeyi. Mureke nsubike iyi nganzo, nsubire mu ngamba, sisi nzasubira n'imvura igwa risubiye. Abasabira kutazatsuka, ahubwo dukomeze twuze ikivi cyacu. Yari umusizikazi utari umusazi, uwahimbaye n'inganzo, wahawe ubwiza na Rurema, ari uwambaje Imana Yvette. Mukomeze mugire ibihe byiza. Muraho neza abakunzi ba Niko Bikorwa. Uyu munsi twabateguriye documentaire ifite umutwe w'amagambo uvuga ngo "Urukundo ni iki nyakuri?" Uyu munsi tugiye kuba twakwigisha bamwe ibiteranye urukundo, bavuga ati: "Ese urukundo ni iki?" Hari benshi babyibaza, hari benshi.